yari no kunyaza nabwo agombera kwikagashima ko hejuru gashyingo ntago wakagombera byonyine iyakubiseho muri wenyine bitewe n'ubyo tugitanga yayikubitaho abayumva nyine ari ahandi hantu nawe abura n'igitangaza n'imbere tubaye ikaze kuri Legacy 250 channel. Ewana wagwana Kigali, wagwana out there, wagwana diaspora, wagwana East Africa, wagwana kuri umwe wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda. Uyu munsi ntago ndi ngenyine, mbazaniye umutumirwa. Ewana murabona ko hari ngenyine rwose. Bafitiye hano umuntu bamwita sister, bakwita nde? ayita ufite nema Esther. Esther tuguhaye ikaze kuri Legacy 250. Esther rero akaba ari inzobere mu kunoza amabanga y'abashakanye. Akaba dufitiye byinshi agiye kutuganirira. Esther bundi banze uhaguruke yereka abakunzi bacu uburyo uteye. Yego. Murabona ko Ewana Esther ongera turebe. nyine bamubibona rwose. Ewana Esther urabona ko afunzemo fresh. Esther icara nare bitwiganirire. Kuri channel yacu mukomeze mu sharing ibiganiro byacu, mukande subscribe, mureba ibiganiro bigezweho tujyana tubazanira abakobwa batandukanye. Urabona nk'uyu Esther umutumirwa wacu mushya, afite experience, afite byinshi agiye kudusangiza. Esther ndagira ngo tubwire ubundi igituba kidafite imishino bwarya babyita ari guca imyeyo. guca imyeyo nutarayiciye. Ubundi tubwira itandukaniro ni iyihe, kiryoha ni ikihe, biba bimeze bite? Urabona nyine ubundi akenshi mu muco wa Kinyarwanda twakoze dusanga umukobwa ni waciye imishino, waciye imyeyo. waciye imyeyo uriya kugira wenda kuvuga ngo ufite imyeyo two kuryoha kwawe, ariko nanone ifite imyeyo nawe wumva nyine byose muri wowe wumva biba birimo. Iyo umugabo ari kwikubitaho nyine na umugabo naba yumva ari injyana, ngo ni umuco wa Kinyarwanda. umuco wa Kinyarwanda Guca imyeyo ni umuco wa Kinyarwanda. umuco wa Kinyarwanda na kera twagiye kwitunga ahantu henshi kuva mu mavuko yacu. Ni umuco wa Kinyarwanda. Buriya umuntu ufite imyeyo iyo umugabo noneho bakasha ari kukunyaza ko noneho iyo ari no kukunyaza nabwo agombera kwikagashima ko hejuru gashyingo ntago wakagombera byonyine iyakubiseho muri wenyine bitewe n'ubyo tugitanga yayikubitaho abayumva nyine ari ahandi hantu nawe abura n'igitangaza n'imbere Uravugisha ukuri? Ndavugisha ukuri. Ni ibintu nzi kandi njyewe bijya binambaho. Noneho umukobwa udafite imyeyo mu buzima busanzwe no mu muco wa Kinyarwanda, umugore utagira imyeyo rwose aba ari ikibazo, aba yarataye umuco. aba yataye umuco, sibyo kwenda muri iki gihe byacitse, ariko ubundi aba yataye umuco kuko buriya akenshi twebwe niyo akenshi iyo tubyaye udafite imyeyo please iyo utaciye imyeyo ukabyara gisigara kirangaye. Icyo kintu cya mbere reka da iyo ubyaye mbere yuko iyo umwana akiva wenda mu myanya y'itsina ryawe gisigara kiraho cyose mirango ngo babyumva nyine, ariko iyo waciye imyeyo aho kari kibyara ashaka iminota mikeya kitakiyumva ntabwo biba binagoranye cyane. Ya myeyo yita igitwikira nyine niho biba bitandukaniye kandi nawe urabyumva. Ubwo washishikariza iki abakobwa bataraca imyeyo? Wenda sibye yuko wenda iby'ubu ngubu nsigaye mbona ntazi, ariko ubundi imyeyo ku mukobwa ni ikintu cy'agaciro cyane. Kuko kera niba wajyaga gusezerana umugabo agasanga udafite imyeyo wasubiragayo da. Kera mu muco wa kera. Umuco wa kera. Kera ku ngoma ya cyane. Watagusubirayo, ariko bitewe wenda n'ikiciro turimo na vizo tugezemo uwo nta kibazo wumva nta kibazo, ariko akenshi ufite imyeyo kandi n'abakobwa bose barabizi umukobwa udafite imyeyo nawe ababaye ababaye rwose aba yumva atameze neza. None ubwo kuyica ntibibabaza? Wadusobanura uburyo ubundi imyeyo iza bigenda bite? Ngiye nkanjye urumva ndi umusore ntago mbiba mbisobanukiwe, ni gute baca imyeyo ubundi? Urabona nyine ku muntu ugiye guca imyeyo guhera ku myaka 14 ugomba kwitegura
kugomba gucimira nk'umukobwa imyaka 14 ubwo si mike oya ntago aba ari mike ko 14 utangiye kujya mu mihango si byo wenda ubu nsigaye mbona bamwe basigaye najyamo 15 ako giye mu cyiciro cyane nari ndimo twega 14 nyine ba masenge bacu baratuganirizaga bakatwigisha uburyo umwana w'umukobwa agomba kuba mu gihe ntaguciye mu ijambo mu gihe kuri ubu kuganiriza umwana ari ishyano ngo urimo kumwima amakuru kandi ugasanga umwana iyo agiye kuyihigira bisanga bimubayeho bibi cyane nje binjiraho ingaruka ngaho urumva ababyeyi tubagira inama yo kuganiriza abana babo bakamenya uburyo bw'imyororokere uburyo baca imyeyo babyeyi abakobwa banyu mfite imyaka 14 kuzamura mu bajyane bajye kubacisha imyeyo rwose niko bavuga umwana agomba guca imyeyo dukunda kuganizwa n'abashangazi bacu noneho ku myaka 14 komeza tubwire nyine iyo ufite wenda cyane cyane nk'abana bakurira mu cyaro ko nayo nakuriye jewe masenge wanjye yajyaga ambwira ati ikiganza nkamugate se mama bagenzi banjye mbona banduta bakambira ibigenda bitandukanye si ibyo bambwira ubona ari byo akambwira ati ibyo bakubwira nibyo ngo nabikurikize cyane umwana w'umukobwa aba agomba guca imyeyo akenshi ushobora gukuranga n'umugabo bikaba ngombwa yuko ushaka kujyana n'umugabo cyangwa yanagushaka ugasanga ibyo ntabwo ufite bikabangama kuko igitego cyacu ngenda nakuze bibangamye bakubwira ati ugomba kugenda shangaza kuganiriza bimwe muri byo akwigisha uburyo ugomba kwitonda kuri bagenzi bawe bakuruta ubundi nawe ukazagenda ukabaganiriza ukavuga ati si ibintu bambwiye kuko nibyo cyangwa kandi ati nibyo ko natwe turabikora nkanjye nk'umwana muri bo tujya ahantu hiherereye wenda akenshi dukunda kwira mu iherero h'abakobwa bakanganiriza no bita kera ubundi bahitaga mu rubohero cyane batwaga mu rubohero twebwe nyine ngewe baramfataga njye n'utundi dukobwa mugenzi wanjye turi mu rungano bakanyereka ati babigenza gutya bigenda gutya bigarukira tubwire nyine nyine urabona nyine ucira mugiye gutanga igituba twebwe nta gake twabanje kubyikorera bagenzi bacu barabidukoreye nyine hari ukuntu umukobwa bateye purize mbere y'uko uca imyeyo ku gitsina cyawe haba hari utuntu tugomba kuzafata uca imyeyo aba ari duto pe uranababara baradukura nyine ko baba bazi aho biri barabitubwiye nyine bashangazi bacu batubwire bakurura ikintu bakurura nyine urabona iyo ugaramye uba ugaramye mugenzi wawe aragukururira hari utuntu tuba turi ku gitsina udufataho nk'amaboko abiri yawe uradukurura uko bwije n'uko bukeye ushobora no kumara icyumweru tutaraza cyangwa 2 bakurura mu gihe cy'ibyumweru 2 ibyumweru 2 ubundi utangiye kubona nko ku munsi bakurura mu minota ingahe umunsi ukurura 3 umunsi ukure 3 neza ukongera 3 ibyumweru 2 ubwo ni mugenzi wawe ugukururira ntabwo mugenzi wanjye ko njye nyifite ubwoba nyine mbona ari ibintu bitangaje kuri njye abundi abenshi kuri iki gihe bakunda kuvuga ngo ni ubutinganyi nese ubwo ntibyaba ari ukwikinisha nyine abenshi abo ngubu bazi yuko ari ubutinganyi ariko ubundi twebwe abana bakobwa bose bahuriraga twarabikoraga byabaga ari nk'umuco mu gihe cyanjye nari ndimo byari umuco ariko ubu ushobora kubikorera nka mugenzi wawe ugasanga bibaye ibibazo ngo mwatinganye ngo mwagize gutya ariko nyine twebwe nyine twagendaga tubikora gake ubu ngewe mfite rwose iramagije hari igihe unarenze akenshi bakundaga kutubwira ati iyo urengeje bikenya abagabo iyo urengeje hari urugero ugomba kugezamo ubundi iyo urengeje bikenya abagabo gute niko ba masenge bababwiraga twe baratubwiraga ati iyo ubikuruye ugira ubwo nimba ari ibyumweru 2 byawe nabona ko nyine imyeyo yawe yaje kandi iringaniye ukageza hagati na hagati hari rero kura ukagotwa bikaba binini harakurura bibe binini rero biba binini nk'urugero wenda urabona nka dendo tubona ko ari akantu ko hejuru yego nabyo igihe ukura rero ugashiduka wabirengeje nka kuriya ibyo nabari biba bikenya abagabo Esther ndagira ngo dusobanurire ubundi ari utubwiye ku gituba bihagije ndagira ngo twivugire ku mboro imboro nini imboro ntoya izi kurongora ni iyi watubwiye ko idasiramura ari iryoha cyane tubwire dusobanura imboro nini cyangwa se ntoya iryoha ubundi muri make ni iyi iburi imboro iryoha akenshi ni imboro nini ku nkanjye ndabaha urugero kuri njye nyine imboro nini nshobora guhura nayo ugasanga umwanya wanjye w'igitsina ntaho bihuriye nk'umugabo wenda nimba afite imboro nini njye nimba nifite umwanya wanjye mutoya hahandi agenda ayishyiramo ayihatiriza
yahiyatirije rero n'ahandi nkagira naho noroha nkumva ntabwo biri kugendana akenshi aho ngaho n'umugabo yatata nishimye kuko njyewe iyo yinshizemo nkumva ntabwo biri gusimbuka neza ngo numve nanjye ubwanjye irandyoheye aho iba yambanye nini hari indi rero biri hagati na hagati ayigukozamo iyo igezemo imbere y'igitunganje bitewe n'uko yakiriye neza bihita bigendana nyine bikavanga nyine ukumva nta kibazo aho ngaho bita wenda njye nkangira avuga ati wenda nk'imboro kenda uriya muntu afite imboro yaryoheye ku buryo wakongera kwifuza no kongera ku buryo none narabona nkumva ndanashyutswe byo rero no kumureba bibaho cyane ko ushobora kubona nawe kuko abahungu hari ukuntu babona umukobwa kumva aramwifuje n'abakobwa bibabaho yego twebwe bitubaho ko hari igihe umuhungu ashobora kunyifuza twajya kubikora nkasanga afite urugero ruta icyo nari mfite ngewe ni hano nyine ayishyiramo ikambana nini nyine wumva ubwo bushobozi simufite ntabwo aho ngaho wambwira ngo nakuryoheje cyangwa nakubihirije ubwo ntabwo wamenya ngo uburyo bituba n'ibi biratandukanye rwose nta nawe nahuye abakunzi ba Legacy TV mukomeze mubyumve ko inkari zitandukanye n'amavanya nk'uko Esther agenda bidusangiza. Esther, ndagira ngo kubera ko watubwiye akazi ukora kandi akazi kose nta kazi nta gusuzugura umurimo rwose, ndagira ngo abakunzi ba Legacy 250 baramutse bakeneye Esther, murumva ko afite experience muri ibi bintu, tanga neza rwose, nanjye ndamurarana ni ukuvuga ngo watanga nimero ku bakunzi ba Legacy 250. yego 07 akanomero kanjye ni 079 ubundi utanga iyo serivisi na massage byose urabitanga? 07 079 13 75 82 kabiri. urayisubiramo kugira bayumve neza. ni 078 079 13 75 82 kabiri. Yego, izo nizo wamboneraho. ewana bagusanga he? Bansanga i Remera. Wakoze kutuganiriza Esther. nawe murakoze. Ibiganiro byacu ni kwa buri wa mbere, buri wa gatatu, wa gatanu, tugenda tunoza amabanga y'abashakanye kuko hari ingo nyinshi zisenyuka, baba bakeneye kumva ibiganiro by'abantu bakuze bakabasha kunoza aya mabanga. Esther, wakoze cyane kutuganiriza. nawe mwakoze. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao Esther. God bless you. Sawa.